Yemwe Banyarwanda, Banyarwandakazi, Imana ivuga ngo iraje isuye igihugu cy'u Rwanda, twari tuzi ko yasura mwa buriya buryo? Ntuzibagirwe bwa butayu butagira amazi waciyemo, ntuzibagirwe ya manu wariye ba sogokuruza bawe. Abenshi mwariye ibikakaye. Mwibuke abasirikare, ibiryo mwaryaga harya ubu nibyo mukirya muri ku rugamba. Nimumara kurya mugahaga, muramenye mumaze kubaka amazu yanyu meza, imikumbi yanyu igwiriye. Ngarutse ku banyamadini bagiye bivanga n'isi, bakivanga n'ibyo hano hanze. Mwarongeye, nimutihana urupfu rubariho. Ngweretsa rwose, mwene Data uri kunyumva hirya no hino, napfa nzapfa nyiringiye. Bantu muri gukora ibyaha mwitirirwa izina ry'Uwiteka. Uhimbazwe Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, ushyirwe hejuru y'amahanga yose y'abari mu isi. Urera, urera kandi wuzuye gukiranuka. Ndagushimye ko ari wowe wenyine gusa tuboneramo agakiza n'ubutabazi. Mwami w'abami, nyemera wururuke ubane n'umuja wawe wambaye kubura no gupfa. Nyemera aka kanya wururukire muri iri jambo, ugire icyo ukora rwose ku matwi ya benshi agiye kumva ubu butumwa. Niba ngutonnyeho ukabishima, tabara ubugingo bwa benshi burimbutse. Ndagushimiye Mwami Imana ko usanzwe unyumva n'ubu, kandi ko ari wowe ugiye kwikorera, ngewe nkaba igikoresho ariko wowe ugakora. Uwo mpeje ni Satani n'abadayimoni, imigambi ye yose iburizwemo. Kwera kw'Imana bari ko kururukira mu batuye isi. Urakoze ko ari wowe wenyine ugira icyo urema kandi ukagikomeza. Ni mu izina rya Kirisito Yesu, amen. Muraho, muraho, yemwe muraho neza bene Data, nshuti z'umusaraba, aba abari muri Amerika, i Burayi, muri Afurika, Aziya, mwese muraho. Yesu nashimwe, Yesu akuzwe bene Data, nshuti z'umusaraba. Rero ni Riziki Chantal, nagarutse rero ngarukanye ijambo nanone ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiel, ibice 5, duhere ku murongo wa mbere. Ariko umutwe w'amagambo uravuga ngo yerekanisha umusatsi we ibyago bizaba muri Yerusalemu. Ngo nuko rero mwana w'umuntu, wishakira inkota ityaye imeze nk'icyuma cyogosha, maze uyende uyinyuze ku mutwe wawe no mu bwanwa bwawe, maze wishakire iminzani yo gupimisha, ubone uko ugabanya umusatsi. 2/3 cyawo uzagitwikire mu murwa hagati, igihe iminsi yo kugota izaba irangiye. Kandi uzende 1/3 cyawo ugicagaguze inkota mu mpande z'uwo murwa, mu mpande zawo, na 1/3 cyawo uzakinyanyagize mu muyaga, nanjye nzabikurikiza inkota. Uzahakure muke uwupfunyike mu binyita by'umwambaro wawe, kandi uzende muke muri ubu wujugunye mu muriro hagati ugurumane, niho umuriro uzaturuka ugere ku nzu ya Isirayeli yose. Amen. Nuko rero mwana w'umuntu, wishakira inkota ityaye imeze nk'icyuma cyogosha. Aho Imana ibwira Ezekiyeli ngo yishakire inkota ityaye imeze nk'icyuma cyogosha, nabigereranya n'urwembe, hafi aho umukasi se, tondeuse. Nuko ngo binyuze ku mutwe wawe ngo ndetse no ku bwanwa, kubera ko abagabo badakunze kugira impano yo gutereka umusatsi ngo ube mwinshi cyane nk'uw'abamama. Niyo mpamvu Imana yamubwiye ati wisayidire no ku bwanwa hose, ukusanye urebe ko haravamo akantu. Nuko ngo nurangiza ngo ubishyire ku minzani ireshya, ugaburemo gatatu. Iyo minzani nayigereranya nk'udufuniko wenda tw'amafanta, cyangwa se wenda imipfundikizo, cyangwa se nk'utu dufuniko tw'ikibiriti, biriya bakuramo imyambi barashisha bacana mu ziko. Mbese mbese ahantu washyira utuntu dutatu ku buryo turaringanira. Imana irangije kumubwira ngo ushyire ku minzani ireshya, maze ufate 1/3 cyawo uzagitwikire mu murwa hagati, ikindi 1/3 cyawo ugicagaguza inkota, ikindi. Avuga ngo kimwe cya gatatu cyawo uzagitwikire mu murwa hagati igihe iminsi yo kugota izaba irangiye, kandi uzende kimwe cya gatatu cyawo ugicagaguza inkota mu mpande zawo, na kimwe cya gatatu cyawo uzakinyanyagize mu muyaga, nanjye nzabikurikiza inkota. Bene data, bishaka kuvuga iki? Banyarwanda, ntabwo ndifashisha ibihugu by'amahanga, ahubwo ndifashisha ibyo nabonye n'amaso. Muribuka 94? Muribuka ko hari abantu bapfiriye mu murwa wa Kigali? Kimwe cya gatatu cyawo uzagitwikire mu murwa hagati. Hari abapfuye kandi bihishe muri Kigali. Arongera avuga ngo kindi uzagicagaguza inkota mu nkengero z'umurwa. Muribuka ko hari abantu bapfiriye mu ntara no mu miyobo, bakabakuramo bakabica? Muribuka ngo ikindi uzakibuhe mu muyaga, ndi Uwiteka nzabikurikiza inkota. Muri kwibuka abantu bahunze igihugu, ariko bakanga bagera iyo bagiye urupfu rukanga rukabasanga, kandi bari bazi ko bacitse urupfu. Ariko aravuga ngo uhakure muke, uzirike ku binyita by'umwambaro wawe. Muke yavugaga kuri buri kimwe cya gatatu. Hari abarokokeye i Kigali kandi bari guhigwa, ndetse Imana ibahisha mu busabusa, kuko yari yarabapfunyitse ku binyita by'umwambaro. Irapfunyika, irazirika. Wenda ku bagore, nko uzareba agapfundo waziritse ku gitenge, babyita ugakenyera, babyita ngo mu Kinyarwanda ngo ni igikondorero. Iteka kagapfundo waziritse ku gitenge, waba uri gukora amasuku, waba uteka, niyo kinyushutse kishatse kuvaho, ntabwo uramira igitenge vuba nko kuramira iryo pfundo ry'igitenge. Niyo wagishyize hasi, wenda abana bari gukina, ukabona cya gitenge bagifashe, mu bintu wihutira kureba ni rya pfundo. Icyo gihe hari abantu Imana yemeye gupfundika, haba mu ntara, haba ku gitenge, haba hanze y'igihugu bagiye, ariko ibazirikira ku gitenge. Bambe kuri iryo pfundo ngo uzabizirike ku kinyita cy'umwambaro wawe. Bene data, hari abarokokeye mu ntara bahigwa, ndetse rimwe na rimwe ababisha bakabanyuraho bakabasiga. Ahangaha rero aravuga ngo uhanure ngo kandi uzendemuke muri uwo uwujugunye mu muriro hagati ugurumane, niho umuriro uzaturuka ugere ku nzu ya Isiraheli. Bene data, uyu muriro twagiye kwisanga dusanga ibi byago byageze no mu nsengero, abitwa ko ari abakirisito batema abandi. Mboneyeho kwibutsa Abanyarwanda, niho Imana iri kumbwira ngo nongere nibutse Umunyarwanda aho ari hose, yaba n'uri hanze y'u Rwanda. Harya akaga kajya kuza mu Rwanda, ntabwo Imana yakoresheje mukabita abasazi bahanura? Yemwe Banyarwanda, Banyarwandakazi, Imana ivuga ngo iraje isuye igihugu cy'u Rwanda, twari tuzi ko yasura mwa buriya buryo? None Imana iri kumbwira ngo bwa buhiri bw'imisumari, nongere mbisubiremo, mwarabwibagiwe? Ya mipanga mwarayibagiwe? Ya macumu mwarayibagiwe? Bya bisongo mwarabyibagiwe? Yemwe abarokokeye mu murwa wa Kigali, nyuma yo kurokoka Imana ibacikishije abagenzi banyu bapfa muri kureba, ngo ikintu mwituye Imana ni igiki iyaremye ijuru n'isi? Ngo muri kwibeshya rero ko ari ubwenge bwanyu. Mwibuke mu Gutegeka kwa Kabiri aravuga ngo uramenye ntuzibagirwe Uwiteka Imana yawe, mu bice 8 uhereye ku murongo wa 14. Ntuzibagirwe bwa butayu butagira amazi waciyemo, ntuzibagirwe ya manu wariye ba sogokuruza bawe batigeze kumenya. Abenshi mwariye ibikakaye. Mwibuke abasirikare, ibiryo mwaryaga, harya ubu nibyo mukirya muri ku rugamba? Muribuka impungure? Muhembye Imana iki? Inyiturano ni iyihe? Mwibuke imihigo mwahigiye Uwiteka muri mu bihugu bya Kongo, inkambi zubatswe. Abantu bari gupfa nk'ibimonyo, bicwa na za macinya na korera, muri kubyibuka. Abantu muri kunywa amazi y'ikiyaga arimo umwanda. Yemwe, Imana iravuga ngo nimumara kurya mugahaga, muramenye, mumaze kubaka amazu yanyu meza, imikumbi yanyu igwiriye, muramenye. Imana iri kuvuga ngo ntimuzibagirwe Uwiteka Imana yawe, ngo mwibwire ngo n'ubwenge bwacu nibwo buduhesheje ubu butunzi. Are dore mwarubatse amazu, reka data ye. None abo Imana yakijije muyihembye kubaka amazu y'urusambaniro, inzu zanyu zuzuyemo ibigirwamana, abenshi muhindutse abo gukora amaraso, muribagiwe Uwiteka Imana. Ku bw'ibyo Imana ibwira Ezekiyeli ngo ngera uhanure ibyago bigiye kuba ku nzu ya Isiraheli. Ibyago ngo abyerekanisha umusatsi, uburyo agiye gutwika. Harya umusatsi iyo bawutwitse ugira imbaraga? Hari amakara y'umusatsi, hari ikirokoka ku musatsi. Yewe, ndagira ngo mbabwire, serivisi zose muri gukoreramo, yaba abakora mu maminisiteri, Imana irahanyuze yera yo mu ijuru. Yaba abakora mu bigo bya gisirikare, yaba mu bapolisi, Imana ije kureba ko imihigo mwari mwarahize mwashyize mu bikorwa icyo yari yarababwiye. Ngarutse ku banyamadini bagiye bivanga n'isi, bakivanga n'ibyo hano hanze. Mwarongeye, harya babyivanzemo 94, mwabonye icyo byababyariye? Kuko imwiga ntimufate niko ye. Abagiye bivanga n'isi, mwabonye akaga bahuye nako? Harya bakoze jenoside bari bazi ko hari ingaruka zababaho inyuma? Ni iki kiguteye guhindukira ukarya imitungo y'imfubyi? Harya basahuye byabaguye neza, nta ngaruka bagize? None wicaye mu mfashanyo z'imfubyi, wicaye mu byo kurya, uri umupasiteri, wicaye mu nzu y'abana ba Compassion. Umwana yakwemereye inzu, ugiye kugura amabati bakongerera 5, utishyura 2, 3 yose. Uretse kubeshya, iyo ni inzu wahawe n'Imana? Ibara imifuko ya sima bagiye bakwibiramo. Uri umufundi, ibuka uburyo wibye amasima wubaka amazu y'abandi. Mpemuke ndamuke, harya Imana niza ikareba uburyo wagiye wiba uri enjenyeri, ikareba amakamyo y'imicanga wibye, ikareba amaferabeto n'ibindi, niko ye, harya urarukira? Uri umugore wibye abagabo b'abandi, uri umukobwa wariye ingo za rubanda ngo uri gukura ibyinyo, abasore warabakuraguye nta cyasigaye. Nuko haravuga ngo uzawushyire utwikishe umuriro ugere ku nzu ya Isiraheli yose, ku cyitwa abakirisito hose. Imana irahanyuzije gusaka no mu ngo zanyu. Iwiteka arahanyuze. Imana yaremye ijuru n'isi ije kureba forode. Niko ukijijwe, uri umukirisito, uri umugabo w'umurokore, uri umudiyakoni, ukararana n'igikarito cya Prudence mu nzu. Harya impanda ivuze wazamuka n'urwo rukarito n'ibyo bisashi ubitse, ugenda na Prudence ku mufuko ngo ni ubwirinzi? Wananiwe kwirinda, none ugezeho gushyira ubwirinzi bwawe mu isashi. Igisashi nicyo kirakurinda. Harya ngo ni agakingirizo, harya agakingira urupfu. Uzi ko ugakoresha wese kari kurushaho kumukingurira amarembo ari kujya ikuzimu. Ibintu byose ije kubiha konje, bimenyekane ko Uwiteka yatanze konje. Yaberetse akamenyetso mwanga kwemera, ariko ije kubaha konje yo mu bikorwa. Noneho bizave, ibintu byose biruhuke. Imana yashimye ko habaho guma mu rugo, nta kwihana kwabayeho, n'indaya mwakomeje gutega, abapfumu mutera inzuzi, ariko Uwiteka arururutse aje gutanga konji. Yewe, n'inzuzi, imbehe zigiye kubararira Imana, n'ibyo biyoka bamwe mutunze bibaha ubushobozi nabyo bigiye kumanuka, bigiye kwihisha hasi mu butaka, kuko iyi Imana yaje nta kitayubaha. Utuzu twanjye bingi na Ryangombe, ibyo byose bigiye gusandazwa, kuko Imana izirana n'ibigirwamana. Imana iraje, n'abarozi bemeye ko Imana iriho. Njya numva abantu bakinira ku maradiyo ngo nta Mana ibaho. Muhumure, umuremyi wa byose, iyera cyane, ihora iramwa n'ibizima n'abakuru, ntibarambirwe kuvuga ngo urera. Abamarayika ntibagire ubunebwe, ntibagire ngo igihe twahera, oya, no mu ijuru bahora bahinda umushyitsi. Muraje namwe mwubarare, mumenye yuko mu ijuru Imana yera. Ngahangaha bantu muzi ko muri gukuramo inda, mushyira abana mu matuwarete, muri kubica, dore ko abana impinja ziri gutakira mu mawese akubwije. Uwiteka yarabibonye. Nimutihana urupfu rubariho. Ngweretsa rwose mwene data uri kunyumva hirya no hino, muntu uzi ko Imana yigeze kusanga ikanyereka ari abagabo bagiye batorongesha abandi bagabo, bagasigarana abagore b'abo bagabo, ndetse n'imitungo y'abo bagabo bari baraciye bakayisigaramo. Imana iraje harya muri kurata ngo mwubatse amazu. Imana ije gusuzuma aya mazu koko ko akomeye, ko yubatswe mu bushake bwayo. Iyashyizeho timasi, ije kuyapima aya mazu yose. Iyo atarubatswe mu buryo bw'Imana, namwe murabyumva icyo irayakorera. Imana iratambutse, itambukanye ibyorezo, itambukanye inzara, itambukanye inkota, murabibonye. Nitwa Riziki Chantal, narangije kwitaba Imana. Icyubahiro ufite we nushake, navuze ngo n'uwo rwaba uri generale we, ndakubwiza ukuri, wowe urara wihisha umubu, ukarara muri moustiquaire, wowe wantera ubwoba? Reka reka reka, nitabye Imana naho napfa nzapfa nyiringiye. Bantu muri gukora ibyaha mwitirirwa izina ry'Uwiteka, abandi muri mu makuba ku rugamba, abasirikare, mwibuke imihigo mwahize. Yemwe bantu mwahigwaga, inkota ibashakisha, mwibuke amagambo mwavugaga muri mu bihuru. Muhembye Imana iki, uretse gusambana, uretse gusinda, uretse kurya imitungo itari iyanyu y'imfubyi n'abapfakazi? Muhembye Imana iki? Yemwe bacamanza mwamenye Imana, none mukaba mugoretse imanza, mukaba muri guca imanza zibera ku Uwiteka, nawe rukiye kubacira imanza, biragenda bite? Uwiteka yambwiye ngo ngaruke mburire itorero rya ADEPR ko umuntu wese wicaye ku buyobozi atari Imana yamwimitse, atariyo ije kumukuraho, nubwo harimo bamwe bari kurekarama yakuyeho, kwigeze kumbwira ngo isohoye ibirere n'ibishwangara byose. Ndetse mugakingura mukongera. Imana yigeze kunganiriza irambwira ngo: "Mwana wanjye, ninde wahangara gukubura inzu ye, yamara gukubura agafata ibishingwe akongera akabigarura mu nzu? Ngo ninde ujya ubikora?" Irambwira ngo ibi bishingwe byose, ibyinshi byuzuye ku ruhimbi, mu baririmbyi, mu badiyakoni, mu bavugabutumwa, mu bahanuzi, irambwira ngo Uwiteka arajeje kuzikingira, kandi azikinganye uburakari bukomeye. Tugiye gusenga, ariko umuriro ugiye kugera ku nzu ya Isiraheli yose. Ku bw'ibyo wiyarure usama yawe. Niba uri umugore waranze kuba umugabo, guhera uyu munsi mutangire mwishakemo imbabazi ababahemukiye, musabane imbabazi, mwiyeze nk'umugeni ugiye gusanganira umukwe. Niyo mpamvu abageni bakunze kwambara ibyera. Mwiyeze nk'abageni bagiye gusanganira umukwe. Yesu araje, Yesu araje. Banyarwanda, Banyarwandakazi, yemwe abazi ko bacitse igihugu cy'u Rwanda muri mu mahanga, naho Imana ibatunguje y'umwambi ubatunguye, naho ntabwo muri kure y'Uwiteka. Imana ibasanze muri ayo mahanga. Abantu muzi ko mwahungishijwe n'ibyaha, Imana ibasanze mu mahanga ya kure. Murakoze. Yari Riziki Chantal. Reka dusenge. Umuntu uri kumva atamerewe neza, niba uzi ko wageze hanze ukaba uri gukora ibyaha, uri muri iki gihugu ukaba uri gukora ibyaha, hari amahirwe yitwa kwihana ibyaha ukicyumva iri jwi rikuburira. Mana Data, niba ngutonnyeho ukabishima, eze uyu muntu wemeye gufata umwanzuro wo kwihana, cyane cyane harimo n'abajura, ubeze ubatunganye, ubakureho urubanza kugira ngo badacirwaho iteka. Nyemerere Data, ubabarire abantu bose bagiye bamena amaraso, ubeze ubatunganye n'amaraso y'abaziranenge. Abari mu byaha biteye isoni nka za wonapo, bari kwica abaziranenge, abo bose ubeze bemeye kwihana bakabireka. Abari mu byaha by'ubwibone, kwiyandarika no kwambara ubusa, abari mu byaha by'uko basenye ingo z'abandi, Mana wemera abagore ba kabiri, aba gatatu n'aba kangahe, ugendera imitima yabo, barekura abagabo b'abandi, kuko burya uri Imana itabara. Kandi n'ababashije gushyirisha abandi mu mazu y'imbohe kubwo ubugome n'amashyari n'inzangano. Bajye gusaba imbabazi, babohora abo babuhesheje, kugira ngo batazisanga mu mubabaro w'igihe kinini, umubabaro w'iteka wo kuzahora bashya iteka ryose. Nyemerera rero urengera ikiremwa muntu, ubagarukeho, kiza ubugingo bwa buri wese, n'abibira mu mabiro, n'abakora amaraporo bakabeshya ibyo bakoze kandi ntabyo bakoze, abari kubeshya amaraporo. Mana Data nyir'isi n'ijuru, abo bose bemeye guca bugufi, ukiza ubugingo bwabo. Abari kwitwaza icyubahiro bagakandamiza abandi, ubaye kwicisha bugufi borohe, kuko munsi y'ibirenge byawe nta mbaraga zindi zihari uretse izawe gusa. Ubatabarira ubugingo. Urakoze kubyumvishije, ni mu izina rya Kirisito Yesu, amen.